none mu makuru nari mfite nuko uwo muntu yaterese Diane ngo nimba yaramunaniraga nyine akamugora amuteretse ashaka ko baryamana umugore n'umugabo cyangwa baryamana yateretaga Diane yashakaga wuncenshe gusa yashaka ko baryamana noneho Diane akagora uwo munyamakuru abonye Diane arimo arakomeza kwinangira atazamushobora yahimbye ikintu cy'amoko atangira gushyiramo propagande Diane cyuko uriya Vitali ari umuntu mubi ari umuntu ndetse utari uwo muri bo murabyumva ngo nibwo ngiye kugerageza kuba honest cyane umunyamakuru mwagiye mwumva uturendenga umukobwa w'inshuti yanjye nako si n'umukobwa noneho mberurire umumama umugore yego uwo munyamakuru niwe wikinishije yoherereza amashusho y'urukozasoni uwo mumama ngewe nazamuraga ku bitangazamakuru yego urimo nabyumva impamvu ngiye kubivuga ubu nanone nje gakeya natamamagara nzagaruka mitamina umuceri ibyo bavuga ngo bararogesha ngo bateza amahembe toka kure uteza amahembe mwebwe amahembe yamfata bari bafite ukuntu baganiriye undi uriya mukobwa avugana amarangamutima menshi uriya munyamakuru yuzura ubushagarira bituma agira gute yemera gukuramo ururogobe arushyira hanze ntanabibonye urumva amwereka uwo munyamakuru amwereka ngo uburyo ari kasha ngo uburyo abasha kunoza amabanga y'urugo kurusha abandi bagabo byose ibintu akajya yikwabagura kuri kamera mpamvu ntangiye gushyira ukuri rimwe na rimwe ahagaragara nuko abantu bagize ngo wenda ibintu mvuga aba ari ibintu byo gushaka gutwika turabigeraho wikwihuta cyane Diane si mubi na Vitali si mubi umubi nabari mu matwi ya Diane genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Reka nizere ko ibihe byanyu biba bimeze neza cyane abakunzi b'urugendo online TV bari mu Rwanda cyangwa se hanze y'u Rwanda ndabasuhuje cyane ndanabashimiye ushaka uri kureba iki kiganiro cyacu ushaka ahantu heza wabonera amafunguro ni muri Gift Lounge rero iri mu mujyi mu nyubako ya Kigali City bafite buffet bafite promotion z'ifi ukeneye abantu bakunda ikintu bita pizza buri wa kabiri haba hari promotion ushaka gusanga umuntu afite umukunzi we atari yamugurira pizza cyangwa utaramusohokana muri Gift umuntu ufite umushere utari wamujyana muri Gift muri umujyi wa Kigali uwo mushere wawe nta gahunda afite singi bagiye bampakazi nanjye nk'abamamaza urugendo rugakomeza karame ikaze nanone ku rugendo murakoze cyane umeze neza cyane wajyanishije koko cyane wajyanishije ikote ingofero noneho hari utuntu turi ku ingofero no tujya gusa n'uturi hano kuri microphone ugahita ubona ko ibintu byose urabona ko na ensemble n'abantu bari bakurikiye urugendo online TV ndabasuje cyane muri inshuti zanjye abagore mudukurikiye asalute kabisa ladies first ukunda abagore cyane ngiye narezwe n'umugore nago nigeze ngira amahirwe yo kurerwa na papa no mu bufasha bwanjye bwinshi mbona n'abagore bamfasha abagabo ntimuze kugira ikibazo namwe ndabakunda ariko abagore narezwe n'umugore n'uyu munsi ibyo nubatse byose byubakiye ku mugore n'ubuzima bwanjye kugira ngo buzanzamuke cyane nuko trend ya Patrick cyangwa se yanjye naturendingishijwe n'umugore nashatse cyane urumva rero ku buzima bwanjye bushingiye ku mugore rero abagore mwese umugore unyanga yisubireho kandi buriya abagore nta muntu utabakunda twese dukunda abagore kuko niho hari bashiki bacu niho hari ababyeyi bacu niho hari abagore tuzarongora cyangwa twarongoye voilà oya bariko givuga abagore muzatera akabariro harya niko bavuga uko tuzarongora oya kurongora burya ni igikorwa kivugirwa mu gikari oya ubwo kuvuga gusambana oya kurongora ni ukuvuga ngo harimo ibintu byinshi cyane ni nk'ubukwe
reka duhite tubyita irambi reka nicyo kintu abantu benshi bibeshyaho. Kurongora no gushaka biratandukanye. Hari umuntu yakoze mariage ntabwo bavuga ngo yarongoye. Oya, ntabwo abararongora burya. Bavuga ko yashatse. Arongora ryari? Arongore bageze mu cyumba. Kurongora ni cya gikorwa kibonwa n'abantu babiri. Uko nugukora imibonano mpuzabitsina kara. Reka. Kurongora se ugiye gusesengura ijambo kurongora. Reka twe kubivuga gutya abana bafite imyaka. Okay, reka kubera kari ariko ni igikorwa ngirana. Cyereka kurongorana. Kurongora nyine nabyo ni ukurongora, ni ukuboneza. Igikorwa ngirana ni ikiri gukorwa n'abantu babiri. Ahubwo uvuga ngo kurongora biba byanyuze mu mategeko n'Imana yabyemeye. Gusambana bandike comment mudusobanura ijambo kurongora. Nukurongora se nukuwambara gatimba Mana yanjye uyu mwuka mubinda wirukanye mu izina rya Yesu. Amen akara. Kuko nubundi biganiro tugiye kuvugaho nibyo abashakanye. Nibyo abantu bashakanye kara umeze neza cyane. Meze neza cyane. Reka rwose nawe ngushimire. Ubwo ugiye gutangira wamamaza. Oya buretse nawe ntabwo ndahita namamaza, ndamamaza mu kanya. Ariko reka ngushimire. Samu Gakire numwe mu bantu barimo baramfata amaboko, bantu bakurikiye urugendo online TV. Kanshimira abanyamakuru. Yego. Ndagushimira, nkashimira Yago ni muri n'inshuti. Yego. Nkashimira Eminyawe, nkashimira Philipita, Irene, Gerard Imbabazi, na Epandunguse n'abandi banyamakuru benshi. Ariko mu bantu barimo kumfata amaboko uyu munsi wa none nawe urimo. Rero ndagushimiye kuba abantu baragiye batabyumva neza ukajya unzana buhoro urabona ko ibiganiro turimo turakora birimo birarebwa. Nimba mbere twarakoraga ikiganiro unzana kikarebwa n'igihumbi na 500 urabyibuka. Uyu munsi ikiganiro tukaba dukubita kikaza kizamuka kikarebwa n'ibihumbi 20 gutyo. Urumva ko twaje rero we never give up. Ibyiza biri imbere cyane kandi murakoze gushima urugendo ruba rukomeje cyane. Kara ngira ngo turaganira ku bintu byinshi ubusanzwe nazanye nawe n'ubundi abantu barabizi ko tugiye gusesengura. Hari inkuru, hari uburyo abantu bari kuvuga ngo bari kuvuga ngo izo nkuru muzihorere, izo nkuru muziretse, izo nkuru hari amakuru mashya agiye uyu munsi tuzanye. Ubundi bwino cyane. Ubwino nukuvuga ngo ni ibintu mutari muzi ariko bihari. Ngira ngo iyi nkuru ya Vitali na Diane abantu ntibanitege ko ari inkuru ifite kurangira vuba. Awe nago yapfa kurangira vuba. Kuko nukuvuga ngo hari ibintu byinshi bikiri imbere kandi nabyo tuba tugomba kuvuga nk'uburyo twavuze bya mbere. Ndabizi hari abantu bamwe baravuze ngo Gakire uri mu bantu benyegeje umuriro, ariko ntago nigeze nenyegeza umuriro. Murabizi ko ahubwo ari nge muntu wabashije kujya ukubitira ikinyoma ahareba inzega, niko tubivuga kujye mu Kinyarwanda kimeze neza cyane. Nje nangaga abantu baza kwivanga muri ibi bintu. Ubundi rimwe na rimwe tugashyira ukuri hanze kw'ibintu. Nta mpamvu rega yuko duhora dushima ngo runaka cyangwa tukanga kubwiza umuntu kuri. Nukuvuga ngo muri ibi bintu bya Diane na Vitali hari uburyo buri muntu wese abyumva. Hari n'ukuri kuba guhari, hari n'amajwi tuba dufite, hari n'andi makuru tuba dufite. Ibyo byose rero ntabwo byose uburyo tuba tubifite tubizana ngo ahubwo natwe turasesengura tukabaza kuvuga se koko ibi bintu aya makuru dufite niyo cyangwa siyo. Yego. Ariko kare nawe uri mwe mu bantu bakunze kubivuga kandi nzi ko ibitekerezo watanze ibitekerezo byubaka. Reka nibutsa abantu. Hari ikiganiro nigeze gukorana na Manibu. Turi hano. Yego. Manibu byibuke neza. Manibu naramubwiye ngo hari umuntu nzi ufite amashusho y'uruko wigeze kwikinisha yifata amafoto yoherereza umukobwa. Uwo mukobwa yoherereje ni umwe mu bakobwa ngiye nazamuraga. Manibu arabizi. Irene muri ndabe nawe nigeze kumubwiraho. Barambwira ati se karabo ibyo bintu uvuga ubifitiye fact. Bagira ngo nyine ni ibintu biraho. Rimwe nkanababwira ntariko baranuganuguriya muntu. Kandi ikindi abantu baje bareka kuvuga ngo ayo mashusho hari gihe tuba tuvuga amashusho. Amashusho ukaba uyafite. Amashusho nukuvuga ngo ntago amashusho y'urukoza soni YouTube yemera kuyatambutsa. Ntago twe twayashyira aho ngaho. Nta nubwo ari byo tuba tugamije. Ariko hari gihe umuntu aba ari no kubikubwira gutya tunayafite ari muri telefone. Yego. Birashoboka kugira ngo abantu baje bagira ngo yenda batajya bagira ngo ni ibintu tuza kuvuga bidafite fact.
reka mbivuge gutya. Umunyamakuru uvugwa mu mwandiko. Ubu nibwo ngiye kugerageza kuba honest cyane. Umunyamakuru mwagiye mwumva uturendenga. Umukobwa w'inshuti yanjye nako si n'umukobwa. Noneho mberurire. Umumama. Umugore. Yego. Uwo munyamakuru niwe wikinishije. Yoherereza amashusho y'urukozasoni uwo mumama ngewe nazamuraga ku bitangazamakuru. Yego. Urimo nabyumva? Impamvu ngiye kubivuga ubu nanone nje gakeya natamamagara nzagaruka mitamina umuceri. Ibyo bavuga ngo bararogesha ngo bateza amahembe toka kure. Uteza amahembe mwebwe amahembe yamfata. No, never. Urumva? Uwo mumama uwo munyamakuru akimara kumwoherereza. Uwo mumama yansanze Kicukiro ahantu ndimo kwigira imodoka. Turi kugendana. Ndakumva cyane. Arambwira ati ngwino urebe iryo ngushije. Ni ibiki? Atudore wa munyamakuru. Twari tuzi ukora ibintu byiza. Ukora inkuru zihembura abantu imitima. Dore ibintu anyoherereje. Ntanabibonye. Urumva? Amwereka uwo munyamakuru amwereka ngo uburyo ari kasha, ngo uburyo abasha kunoza amabanga y'urugo kurusha abandi bagabo. Byose ibintu akajya yikwabagura kuri kamera. Mpamvu ntangiye gushyira ukuri rimwe na rimwe ahagaragara nuko abantu bagize ngo wenda ibintu mvuga aba ari ibintu byo gushaka gutwika. Impamvu nge mbitwara muri buriya buryo mbitwara mu buryo buri politician nimba ariko navuga. Gutwara mu buryo bw'itangazamakuru cyangwa uburyo buri politike kugira ngo ntaza kwisanga mu mategeko ya leta, ntaza kugongana n'amategeko, kuko burya leta ntabwo ibyo byo gutwika bireba. Nimba mentioninze umuntu izina ni ngombwa kujya kwisobanura. Rero abantu mutureba nimukajye mugera ngo duhite tumena umuceri ahagaragara hanze, ushobora gusanga wise wisanga mu kamasho cyangwa nako ahantu nyine bahise bagushyira mu maboko y'inzego za leta. Kandi leta ndayubaha, ntabwo nifuza ikintu na kimwe cyatuma ngirana ibibazo nayo, kugira ngo nabyemere neza ko nkunda leta. Hari n'abantu banjye bagiye bivanga mu bintu byo gushaka kuvugana n'igihugu na nimero zabo nkazisiba. Bari inshuti zanjye bibereye hanze, bari abantu b'inshuti zanjye benshi sinshaka kubameshoninga. Yego. Naremeye n'amafaranga bamaga yo kuririmba ko baramfashaga bakiri mu Rwanda ndabareka. So ibyo bintu mvuga abenshi banzi barabizi cyane. Noneho uwo muntu rero uwo mugore akimara kubinyereka yarambwiye ati koko nkubuye munyamakuru ko yari umuntu wari wizewe nizeraga. Ibi bintu ampaye nkuba byohereje umugabo wanjye ufite telefone, urabona urugo yaba atarushenye. Ndagira ngo mbibutse ko uwo muntu yohereje amashusho afite umugabo. Ariko bivuga ko afite umugabo w'umuco. Ariko kara reka buretse n'umuceri. Buretse n'umuceri. Yego. Uwo mumama afite umugabo ucuranga no mu rusengero. Ariko kara ntago umugabo yapfa kwifata ngo yohereze umugore amashusho y'urukozasoni ntabyo bapanga. Oya. Baraganiriye. Urumva yari yamusize muri mudu nyine aramushuka. Ati banza nanjye ndayaguha. Oya. Uwo mugore yaganiriye n'uwo muntu. Yego. Urumva bari bafite ukuntu baganiriye, undi uriya mukobwa avugana amarangamutima menshi, uriya munyamakuru yuzura ubushagarira. Bituma agira gute yemera gukuramo ururogobe arushyira hanze. Bari bafite ukuntu baganiriye, undi uriya mukobwa avugana amarangamutima menshi, uriya munyamakuru yuzura ubushagarira. Bituma agira gute yemera gukuramo ururogobe arushyira hanze. Gaguri baratariwe. Uriya muntu babanaga yari yaragowe. Rwanda barihangana. Gusa inkuru za Karabo koko. Ukarabo niwe muntu usigaranya amakuru hano. Yefite amakuru. Yefite amakuru. Kandi muze mujye mwicara hano ku rugendo online TV. Ndazana n'ayandi makuru. Ariko mwagiye muyambaza ko mba nyafite. Yewe mba mfite amakuru, hano mu Rwanda, mba mfite nayo hanze. Yego. Reka twikomereze inkuru yacu. Ati yuzura ubushagarira akuramo afata video cyangwa yarafotoye. Yafashe video. Ariko hari amavideo abari mu isura. Uriya muntu yari yarabaswe n'uburaya. Kuko nta kuntu wambwira ko umuntu yaba akora inkuru nka ziriya ziyoboka Imana.
ngo atinyuke gufata video yikinisha yoherereza umuntu. My dear, biba ari ibintu bimajije kuba too much kumenyera. Ahubwo ndimo ndibaza igihe iyo video uwo muntu ari bushyire hanze, ndimo ndamukomanga. Ntuba arayifite. Uwo mugore arayifite. Yaravuze ati jewe uwo muntu akimara kuyimwohereza rero, reka wiyende ibyo bindi mbe byihoreye. Akimara kuyimwohereza abantu mudukurikiye mu byumve. Uwo mugore yangishije inama. Mushuti wari kumpamagara. Uwe Apotre. Yongwe se? Mubwira duhe ku mafaranga tumwamamariza iriya Yongwe. Iriya televiziyo ye afite n'indi nabonye yafunguye. The Vibe reka dukomeze ntacyo. Okay. Yongwe twamamaje bajye kuri The Vibe banakurebe. Abandi turabamamaza nyuma ariko ujye uduha no ku mafaranga uko ibi bintu twadukora n'ibintu bikomeye. Mbo uwo mugore abinyereka jewe yarambwiye ati ibi bintu ngiye kubishyira hanze. Ahita hamagara uwo munyamakuru yarakaye ati ibi bintu wanyoherereje ni ibiki? Undi ati nagira ngo nkwereke ko nkukunda byarenze igipimo. Umukobwa uwo mugore ati ngiye kubishyira hanze. Undi aramubwira ati jewe mbabarira bavugana atazi ko ngiye twisharanye. Nari ngewe n'uwo mugore n'ubundi mukobwa w'umufiye Mary twari batatu. Urimo nabyumva? Yego. None abantu nizere ko mwatangiye kubyumva neza. Ngewe namugira inama uwo mukobwa aramwegereraga ngo shyira hanze. Hawo ndababwira ni rero uriya muntu si byiza yuko mu mumenera umuceri murabona arakiyubaka. Sibyo? Umugore ko icyo gihe yarakennye aravuga ati yo yagenda bishyira hanze ibi bintu atazagera no atazagera gutya kanabyohereza n'umugabo turi kumwe akansenyera urugo ko nabantu nubwo bari bakenye muri icyo gihe umugore bari yubashye abantu biyubashye bafite inzu ikomeye ahantu Samuwe hano muri Kigali. Noneho uwo munyamakuru ahita amubwira ati rero kugira ngo ibi bintu tubijyane neza nimba ubonye bikubangamiye reka ngewe uhereze ubumena amaso bitugukwa corruption kandi ruswa hano ntiyemewe. Amuhereza undi aramubwira turampangaye badiringa igiciro aramubwira ati ngewe ndaguha 300 by'amanyarwanda. Uwo mama rero kuko ari nge wamujyanaga no mu biganiro mwishyurira yarambwira ati reka nyafate nawe nkuhereza akantu ndavuga waya byihorere yemba nifite amafaranga yanjye yafatuye rye wese sinzi no bahise bayagabanuka ari babiri. Nyamakuru ese yohereza 300 umwe afatira igitano uvuga ngo 300 ni wariyeho. Oya nta n'igice cy'10 nariye. Oya ngende umuntu waye nago narya amafaranga avuye muri ibyo bintu byo kwikinisha. Never atazanibeshanga nantumire kuri televiziyo ye. Never aho kugira ngo abantu umva reka mbabwire aho kugira ngo nge kuri ya televiziyo ye reka nzakomeza ngenda ku mateleviziyo asanzwe meza asengeye murahari nuza iri Tarisisi Hope Ministry TV irahari ngiye no gusubira Bujumbura nkuko nebabwiye mugende munakore subscribe. So jeri ibyo ngiye ntago nabijyamo cyo kujya kuri ariya mateleviziyo ariho imyako. Yego ati abaha amafaranga 300 bagabana ari babiri byari mu masaha saa 11 z'umugoroba. Bahita bacaho babaye nk'abasazi mwarimu barishima bati tugize amahirwe. Urumva ahubwo wenda yahaye uwo nguwo ntiyamenya yuko uwo nguwo yarari nuvuga ngo amafaranga message yabagezeho mukiri kumwe. Twari tukiri kumwe ahubwo impamvu uriya impamvu uwo munyamakuru byamucanze n'ibyo bintu bikasakara bikajya hanze ahari sinzi. Wa wundi yarayahaye 300 yayamuhaye atazi yuko yicaranye n'undi mukobwa uziranye n'umugabo uwo mugore yoherezaga ibintu. Uwo mukobwa arabwira ati zana tugabane ni wanga nanjye ndabivuga ati reka dupasure n'undi bari basanzwe ari amashumi. Barapasura urumva ryitane barayahekenye batega moto. Ubwo ntago icyo gihe bitejeshira umuteto bateze moto. Mwari he? Kwari Kicukiro. Aho nigiraga imodoka. Yego. Noneho bitari nakure kugira ngo byumve neza ni mu mwaka ushize. Urumva abantu rwose baragenda baguwe neza barambwira ati Karabo
hiti waturishije nubwo tubonyemo abantu bikinisha ariko ivuyemo ibintu bifatika, tubonyemo agafaranga kaje mu buryo bwihuse butunguranye. Hariya ni amafaranga bari babonye mugani wa kasuku ngo mwabibwa mwe bundi bibwa biba byikinisha. Kandi ni benshi, kandi hari abantu babitsa amavideo y'abantu benshi sha. Yewe buriya ngiye mbafite amakuru, kandi ugasanga bafite imiryango. Sinibaza ukuntu umuntu abaye ari umujene. Ikintu cyanambabaje ariko umuntu ufite umuryango, ikintu cyambabaje si ikibazo cyuko uwo muntu ukora ibyo bintu by'itangazamakuru wenda yikinishije. Ikibabaje nuko akora ubwo bufuti bwe n'ubugoryi bwe n'ubupfapfa bwe akarenza akaniyemera. Ukuntu yirata wakabaye ukora n'ibyo bintu naca bugufi, uri kuri ibyo bintu ukanarenzaho kuzamura intugu ukigira umuntu wa danje. We manuka genda gake. Umuntu ari kuri ibintu nka biriya none reka nkwereke. Fata biriya bintu byabaye kwa Vitali. So bibona yego, ubu nkize hanze ukuri batangira ngo nkwe ngo ntiwari kubivuga. Ibyo kwa Vitali, ibyo kwa Vitali nabyo byakozwe nanone n'uwo munyamakuru. Abantu muvuga mujye muvana ibintu byo gushyigikira amafuti. Tujya mbebona n'ama message ngo ariko bameshoninga umuntu nguriya ngo ntiyabikora. Umuntu uzamubara umubonye, Imana izakurinda umuntu mubi. Umuntu amajide buraka se waririmbye ngo umuntu ushobora kwiyambika uruhu rw'intama imbere arisega. Umuntu wishe Yesu barasangiye bagasabana bakagira gute, umuntu akarenga akica umuntu waje kuducungura. None nawe uravuga ngo mwivuga ngo kuri uriya ngo ni innocent. Irebeho wowe iby'abandi bireke. Nuko warugeze kwa Vitali, umugore wa Vitali yari inshuti n'umukobwa w'inshuti yanjye. Yego, noneho uwo mukobwa w'inshuti yanjye niwe wampaga amakuru y'umuntu gukora itangazamakuru, hari wo ngo twavuze haruguru wajyaga gutereta Diane. Ariko Diane mu makuru nari mfite nuko Diane yaforoswaga cyane, ariko akaba yaraforoswaga hari nimba ari utuntu yamuguriraga, nimba ari iki ni mu makuru mfite. Ariko narabivuze, nimba bazajya bashaka kunyomoza bajye baduhamagara kuri telefone. Nimero yanjye ni 078 668 55 7 8 kandi wifuza kunyomoza abicishe mu bundi buryo ndi tayari. Uvuze uti Patrick yamvuze ngiye kujya muri ibi bintu ibi I'm ready to come. Niteguye kuza. Ko nge ntago ntinya, inzego zacu ndazubaha, ndazikunda cyane kabisa. Icyo tuba turwanya na amafuti abantu bamwe namwe mwirirwa mukora. Umuntu yabavuga ngo mugiye ngo he bundi hari ibintu bamukwe no guceceka mukiyinira mukisubiramo. None mu makuru nari mfite nuko uwo muntu yaterese Diane ngo nimba yaramunaniraga nyine akamugora. Amutereta ashaka ko baryamana umugore n'umugabo cyangwa baryamana. Yateretaga Diane, yashakaga wuncenshe gusa, yashaka ko baryamana. Noneho Diane akagora uwo munyamakuru. Uwo munyamakuru abonye Diane arimo arakomeza kwinangira atazamushobora, yahimbye ikintu cy'amoko, atangira gushyiramo propagande Diane cyuko uriya Vitali ari umuntu mubi, ari umuntu ndetse utari uwo muri bo. Murabyumva? Aramubwira ati kuko ngo Diane mu byo yamubwiraga aramubwira ati ibi bintu ubumbwira ntibijya hanze cyangwa hagize umuntu ubimenya byakwitwa guki. Ati reka tibabimenya se kibi. Ati usubwa ababyeyi babimenya. Ati oya, ati uzagenda ubwira ababyeyi gutya, anako uzagenda ubwira umugabo wawe kugira ngo atazasubira no kuri bari ababyeyi wenda kugira ngo atamenya amakuru yawe. Umubwire ko iwanyu bamwangiye ukwasa. Iyo propagande abantu bari bibwiraga ko yakozwe n'ababyeyi ba Diane bararengana. Ndetse na Diane
si w'ibyo bintu wabyikiriyetingiye wabihanze, ni ibyo yabwiwe n'uwo muntu. So rero nk'umuntu niboneye Diane nk'umukobwa ukiri mutoya mwiza, ufite ejo hazaza heza, ufite ababyeyi beza b'imfura, kuko napereje amateka yabo nsanga dushobora kuba tunaziranye ababyeyi be. Diane va mu Kigali. Diane nahubwo bari abantu bavuga ko ari imiryango kwa Pastor Theogene baranyumva, reka mpugure na Diane. Diane va mu Kigali. Umugabo wawe nuwakwemeye akamanika inshakwaha imbere y'amategeko, nawe ukamanika inshakwaha mukemeranya kubana. Rero mu bantu bose baza bakujya mu matwi, umwe akubwira ngo ndagukunda ngo shushu be, undi ati shushu a, bakumenya ari uko hari umuntu wakwikundiye bya nyabyo. Mu Kigare usanga umugabo wawe, kandi ikindi abantu bakuvuzeho muri iyi saga ntuzagira umuntu wikoma ngo ujye kuvuga ngo ngo nakaraba ngo sinenze uko ngo yamvuga kuriya, ngo nuriya ngo sinenze uko nge ntago nigeze nkuvuga nabi, ndavuga ibyonzi. Ariko icyo nakubwira, sanga umugabo wawe Vitali uko namubonye ni umugabo mwiza, ni umugabo uzi kwiyubaha, kandi buriya abakobwa benshi bakunda kugira ikintu cy'imitekerereze, bamwe na bamwe imitekerereze itari myiza yo gutekereza yuko umugabo mwiza ari umugabo witwara nk'ipanje mu rugo. Ntibibaho. Nagiye numva n'abantu bavuga ngo Vitali ngo yaramubwiye ngo wazanywe n'inda, mu rugo habamo twinshi. Ashobora ko yaranabimubwiye koko, ariko abimubwira wenda hari ikintu n'undi yamubwiye cyangwa hari icyo abihereyeho. So rero nimugafate ibintu, ariko kari abantu baravuze ngo indi mpamvu yindi abantu bahisha ngo nuko ngo uwo mutipe uvugaga nyine ngo yarabashije, noneho uro tipe ngo we ururogobe ngo ururogobe rw'uwo muntu se rwakoraga akazi kenshi. Oye, buriya kuvandimwe hageze reka twinjire wenda mu bijyanye n'abashakanye. Ubundi umugabo ashobora kugira uko yigenza munsi ya supanete bitewe n'umuntu uko babanye. N'uwo muntu ushobora kuba afite urwo rurogobe rureshya na shyari, ashobora kugenda yagera mu cyumba iwe bikamuraha bitewe n'umugore we uko yamwakiriye cyangwa uko yamwakiriye. So rero ibiriya bintu bijyana no mu mutwe. Nimba umuntu abantu barimo kumukumvisha ko ari mubi, wowe umugabo wawe yahagera ugatangira gushinga iryinyo kurindi, urumva ko ako kazi ko munsi ya supanete yakabasha? Niyo yakabasha byaba ari nko kubipa. Hano turimo turasasa inzobe. So ubundi umugabo first of all urabanza ukamutegura, mukaganira nk'uko namwe abagore muvuga ngo abagabo babategure, n'abagabo barategurwa. Ariko ngiye mbona uburyo wari ubivuze mu kanya wari utanze impanuro, nibyo. Nave mu Kigare nagaruka sanga umuntu Diane ntabwo ari mubi, Diane ntabwo ari mubi, ahubwo abandi bantu bari inyuma y'ibi bintu abajyana. Umva ugira ngo se ni n'abantu bafatika, ni bahoza ari imbobo ziri aho ngaho zirwa zirukanga ngo zafasha agafaranga. Si ukubona umuntu wafasha agafaranga avuye mu buzima bubi, arakatsindwa n'Imana, uwo ngo wayiyemera ko babita inkirabuheri. Agenda mu modoka kumva ko arimo aragenda mu ntuza mu cyogajuru. Ariko hari amakuru avuga ko ashaka kuba hari process. Reka se aho turabigeraho, wikwihuta cyane. Diane si mubi na Vitali si mubi. Umubi nabari mu matwi ya Diane. Buriya ntihazagira ukubeshya, nta mukobwa upfa kwinangira. Umukobwa yinangira bitewe n'abantu bamuri mu matwi. Sirakubwiye umuntu wigeze kunteranya n'umugore. Abantu banteranye n'umugore baramubwira ati uriya mugabo washatse nta kigenda, reba uko asa, ibintu byose nyine barabifata babigira negative. Umugore nkajya nza nkasanga ashinze iryinyo kurindi, nge naramufashe naramuhuguye naramubwiye nicara hano. Abo bantu barimo baragushuka, wasanga ari n'aba basore basaziye mu bukoda akagira imyaka 50 atari yubakira n'inzu y'amabati 20. Kandi uwo muntu nakujyana ashobora kuzabona ko akuntesheje, none akagufata nabi ugakenera kuzagaruka. Nanjye narahinduye system, narahinduye gahunda, nanjye ntacyukwemera. Reka nkubwire none nakubwiza ukuri. Uyu munsi madamu wanjye wenda tuvuge nimba arangije primaire cyangwa secondaire, utekereza yuko agiye uyu munsi nashaka umukobwa warangije primaire? Never. Nagiye gushaka umukobwa warangije kaminuza. Namubwiye nti wowe abantu bakujye mu matwi uzicuza. Arambwira ati manitse amaboko mbabarira. Sheri, sweetie, yahirukaga kubimbwira ryari ko bari baramwangije mu mutwe. Twatandukanye amezi 3.
baneranya nawe nabwo ni wowe yicara nkwigisha mwabana mwe urasiga inzu urajya he nubatse inzu ya mbere nubatse ya kabiri ndi umuntu ufite izina uko byagenda kose ntago uri umuntu basanga ari kumana ngo bagukubite ko byagenda kose ndi umustar ndi umuntu ufite ahongeze uransigura ajya arambwira turankurugutiye umbwije ukuri noneho bivumvura bivuye mu mutwe nako ibintu bigenze neza sorry ubwo rero ati nabariya nuvuga ko bagiye bagira abantu bagiye bajya mu matwi batari beza kandi ngira ngo nubu baracyagibwa mu matwi rega turi kuvuga kujya mu matwi ntago mvuga Diane gusa Vitali nta muntu umujya mu matwi ntago yabura oya bura amajyana reka ngira inama Vita ndabizi ko iki kiganiro uragikurikiye ndanakikoherereza nimero yawe mbanyifite wowe kuba umugabo ntago birangira mu gufata ibyemezo gusa wicaye haguruka utera intambwe ngiye mu makuru mfite nakwizeza 100% nuko imiryango kwa Diane iragukunda shyira umutima hamwe ndetse na famille yiwa biragukunda urumva yewe hariyo nundi murumuna wa Diane hari banze bamana mu gushyingira so rero fata umwanya ayo makuru yavanaye ariko se twagiye twumva ndi makuru atahabanye nayo kara ndaje nkubwire n'ayandi y'indani none hagiye gukangura umuntu umwe mu bantu bari guteza isaga ibi bintu ko hari inama irimo iramukorwa uko bagiye kumutenga ndaje buretse nigirire inama Diane ari uwo bagiye gutenga umaze ibya turendinga avugwa mu mafuti ari uwo bagiye gutenga inama irimo irakorwa reka twigendere Diane nubona Vitali aje kugusura uzamwakire neza mwarasezeranye mu mategeko uyu munsi ninde ukwiriye kujya gusura undi Vitali nafata iyo ntama natera intama ko niwe mugabo mu rugo ni uhedi inzu rugo Vitali yajya kureba oya nge ni nama nshaka kumugira Vitali reka nkubwira abakobwa bose babagiye mu matwi muri ibi bintu ninde ufite gutera ya mbere yo mu gusaba imbabazi bo first of all ubundi Diane we nabanzemera icyaha yemere ko yataye urugo ariko ngo hari process yo gusaba imbabazi okay ibyo nyine ndabizi ko ibyo bihari nyine nanjye ubwo burimo namvugira buretse gatoya Vitali tera intambwe usange Diane nta gikuba cyacitse icya mbere nkubwire Vitali impamvu wagarura Diane ni umukobwa wakunze ugaragara neza kandi koko natwe twaramukunze kabiri Diane ni umukobwa uca bugufi ko byagenda kose ni umukobwa ufite ababyeyi bazima bashobora kumuha uburere naho yashaka gutana ababyeyi be bamukugarurira rero uriya mukobwa yujuje kriteriya zose zo kuba umugore mu rugo genda umuzane kuko n'uwundi uzazana bamugiye mu matwi nawe yaba nka Diane ahubwo ikintu uzakora uzaharanire cyane kujya uba hafi y'umugore wawe ndetse n'ababyeyi be ubasabe ubinginge ntago ari ukubatoteza ahubwo n'ukubasaba ukabinginga ko baba bafite akazi kenshi ubabwire bajye bamukuganiriza cyane umunsi ku munsi kuko Diane ni umugore mwiza abana azabyara rwose n'utwana twiza pe ni umugore mwiza rwose rero nawe Diane nubona Vitali uzashimira Imana umwemerere agutwara gusubize mu rugo ntago numvikana nawe buretse gatoya uyu munsi Diane ubuzima wabonye murimo nubwo mwavuga ngo amarido n'ibiki muzagera kure hashoboka pe kuko ari wowe ufite ubwenge ari umugabo wafite ubwenge rero aho kugira ngo mutu umwanya wenda muzasubirana igihe cyatakaye mubikore mu maguru mashya mugaruke mwibanire sibyo bariya bose baza bajya mu matwi ngo bagira gute ubwo bufaranga baza birata n'utwo tuntu ngo tw'utumodoka n'ibiki humura ibyo byose ni ibintu Imana ishobora kubahereza mwebwe ikanabakubira ikabaha byinshi Diane rero tuza kandi urabizi Diane rege wabo ni n'abakire nta bakiri by'imodoka ahubwo papa afite imodoka mama we ni umuntu usobanutse ubundi Diane yari mu biki ntajya aba yumva ko akumbuye umunyenga mu gihe Vitali ataragura imodoka hajya abwira papa ati ndashaka ko nimugoroba duhura byibura papa wamutembereza akanya gato amusubize mu rugo ariko ku kindi kintu waruvuze haruguru mu kanya wenda ikintu namara abantu impungenge nuko nagiraga ngo nshimangire bimwe mu byemezo byiza Diane arimo aragenda afata Diane rero ubu ngubu mu makuru nabwira abantu nubwo namugiriye inama byaro kugira ngo
nkomeze nsindagira uburyo nawe arimo aragenda agaruka neza, ari muri gahunda zo kugira ngo asubirane na Vitali. Ayo makuru yo ndayafite, ariko impamvu nari mbivuzeho haruguru kuriya nagira ngo nkomeze noneho mutere motivation, mwereke ko ese ubona bizakunda koko basubirana cyane. ubona hari amahirwe ubiha nk'umuntu ufite amakuru 100%. wa wundi se wabisenye wabishenye wavuze ngo ikize uwo wari uri kuvuga ngo nyiraba yazana n'ibiki umuntu se w'umunyamakuru navuga hari n'ubundi navuga ko afite azagenda aje kurongora umugore we, amurongore wenyine se, ahubwo uwo muntu niyongera ufite amafaranga arongora umugore umwe, ahubwo niyongera ngewe ikintu ngira ngo niyongera gushaka gusenya urugo rwa Vitali basubiranye, bazagende bamuripotinge bamutware mu nzererezi, cyangwa uzahita ushyira amashusho ye hanze. Nge ntago ari njye uyafite atazanabona bigiye hanze akanyikorera jewe kire hasi. Ariko arahari rero abantu ikintu bibeshyaga yuko amashusho y'urukoza soni yikinisha ngo arayo ngo yerekaga Diane. Oya, na Diane nta ntuza iri confirmed neza, twabona amakuru y'impama hari bigaragara yuko baryamanye, gusa hari abavuga ko babifite ibyo bimenyetso bihari, ariko nge mu makuru mfite neza y'indani nuko nta gihamya gihari cyuko baryamanye, ariko biravugwa cyane ndetse no mu bantu ba hafi ko ibyo bintu bishobora kuba byarabayeho, ariko bishobora kuba byaranabayeho. Vitali icyo yakora bagiye gusubirana bazagende babanze bipimishe, urumva, bacekinge mu mubiri barebe uko bimeze, nibarangiza ubundi amahoro ahinde bongere babane. Iyo nama nkubwiye yego ni nayo nagira Platini. Platini ejo bundi yabivuzeho. Platini Platini ejo byagaragaye ko afite umujinya. Reka tureke kubihimba kuko ejo bundi yarabikonfirmye, yaravuga ngo amakuru yose bavuze. Yabivuze mu gitaramo cya Arisudi. Nabibonye. Yego, yaravuze amakuru yose bamuvuzeho. Havugaza ahantu abantu bayavuze bayakuye. Kuko we n'umugore bameranye neza n'umwana wabo. Yego. Ibyo rero numva ko nta muntu wabidisketaho mu gihe nyirubwite yivugiye ko ibyo byose we n'umugore we nta kibazo na kimwe bafitanye. Niyo mpamvu ibyo bintu tutabitinda. None se ikibazo erega bano bahanzi b'abastari benshi bajye bubaha audience yabo. Nimba ibyo bintu byaraturendinze wakaza akavuga ngo amenyanye neza n'umugore we, nadusobanure nyine ibyo bavugaga nibihuha, narabikurikiye. Yari yambaye akabanda na kumweru na marinette y'imikara. Reka dusoreze kuri iki kintu. Naze akonfirime neza abwira abantu ko ibintu babimeze, niba gashyira abantu mu rujijo, kandi kuri abantu bagenda bisenya gake gake. Afite izina rinini, atumirwa mu bihugu bigiye bitandukanye, kuki utaza ngo ukura abantu mu rujijo? Kuki abanyamakuru genda namubonye ejo bundi yakoze interview ndanayinenga cyane. Ndayinenga reka mbivuge kuko ngiye iyo mbonye ibintu simuzi, ariko nkunda ibihangano bye. Ariko nabonye interview yakoze, hari n'umunyamakuru wagize ubwoba, abantu baramwatakinga muri message muri comment baramutuka, kuko uburyo yasubizaga uwo munyamakuru byahise bimutera ikikango, atangira kwinyuraguramo, urumva. So rero bastari mujye mumenya ababazamuye, nimba warazamuye n'itangazamakuru wishaka gufatirana umunyamakuru ngo nakubaza ikintu wite wumva ko wamusubiza nk'umuntu ugufurira imyenda nk'iki. No, kandi ugufurira imyenda ntawe ugomba kumwubahuka. Mujye mwiyubaha. Reka dusoreze kuri iki kintu cy'umuntu wavuze ngo hari uburyo ngo ibibazo bya Diane na Vitali ufite icyizere ko biri mu nzira yo gukemuka, ngo kandi noneho n'uwabyitambikaga ngo hari uburyo ngo inama ziri gukorwa. Hari uburyo inama zirimo gukorwa. Uwo muntu wabyitambitse byanavuzwe ko yateretse Diane, bagiye kuba bamushyize ahantu gatoya muri ADPR, babyeyi bacu muri ADPR bareba kure. Abantu bagiye kuba bamwicaje abanze yitekerezeho. Abantu bagiye kuba bamwicaje babyita gutengwa mu itorero. N'ugutenga ari kuriya n'ukugira ngo abanze anashire stress, uko afite stress nyinshi. Arimo arazana stress rero agashaka stress ze no kugira ngo zafecte itorero rya ADPR. So si byiza rero ko ibibazo by'umuntu byasenya ikintu ADPR yubatse imyaka n'imyaka. Yego, urakoze cyane kandi reka ngushimire ku bitekerezo byiza n'impanuro n'amakuru buzanye, ngira ngo abantu barabyumvise. Ibyo byose twese twifuza ko twakongera kubona urugo rwa Diane na Vitali. Ni cyifuzo cyacu, ariko nanone bitanakunze buri wese inzira yakomeza
Imana yayiblessinga to. Bo reka wenda namamaze dusoza abantu mukunda kujya i Burundi mugane hoteli yitwa Chanceline Star Hotel iri hani Bujumbura ahazwi nko mu Kinama ku ibarabara rya 11 quartier Gitega na amafaranga makeya wararamo wakwirirwamo ni make cyane. Ikindi ukeneye kureba ibiganiro ndimo ndagenda nkorera i Burundi kuri chaîne ndimo ndakoreraho yitwa Tarsis Hope Ministry TV. Mugende mukore subscribe turenda kuza aba subscribers 1000 nimara kubuza nshobora no kugenda nkazajya nkorerayo buri munsi. So ikindi mfite mukuru wanjye yitwa Mbone Fideli azi gucuranga ibintu bya senti tizeri ndagira ngo abantu mumutumire ukeneye kumuvugisha mukuru wanjye turasa ariko akora ibintu bikomeye cyane mpamagara kuri 078 685 784 tuza abantu mwese mwarimo nkurikiye Desire mu Bufaransa, Karoze mu Bufaransa, Korodina mu Bubirigi, ntuzu nguyu Mukeshimana muri Amerika, tuze nundi Isa muri Canada n'abandi banyarwanda mwese munkurikiye n'abandi banyarwanda mwese munkurikiye mwese ahubwo nkibaza Jerry ariko Jerry azakora ubukwe ryari Arekane kubikuvugira umusheri wawe atabyumva akumva ariko Jerry rwose nge ari ku isoko nge hari umuntu mfite wo hanze yarambwiye ati nshakira umuntu dukundana mama n'umufemere Jerry rero ariko reka mbabwire abantu mukeneye abagabo n'abakeneye abagore mumpamagare mbahuze nge maje gushyingira abantu batandukanye abantu mwari mwarabuza abagabo abandi mwarabuza abagore mamagara mbashyingire mbahuze ukeneye umugore mwiza umugore ufite imico myiza umugore utazakuraza rwa ntambi hamagara kuri ya nimero navuze haruguru ukeneye umugabo mwiza umugabo uhahira urugo umugabo utazagucyurira mamagara nkuhereza umugabo mwiza